Ni ukubera kurya neza, niyo mpamvu. Cyane. Urya nk'igiki se? Ni ibiki urya? Ngira inama nawe. Njye ntunzwe n'ibishyimbo gusa. Niko kurya neza. Cyane. Ubwo nk'iyo wariye neza uba wariye nkangahe amafaranga? Njye ndenza desa se. Iyo wariye neza. Cyane, mbwo desa baraye. Yes, alright, ladies and gentlemen. Njye nitwa Samuresi nk'ibisanzwe kuri Seka TV. Ndi kumwe n'umugabo hano, watangira wibwira abakurikiye Seka TV. Nitwa Mvuyekure Abudu. Mvuyekure Abudu. Ufite imyaka 10 n'ingahe? Mfite 48. 48? Cyane. Kumeze nk'umuntu muto ufite nka 18 cyangwa 20. Reka ni ukubera kurya neza. Ni ukubera kurya neza, niyo mpamvu. Cyane. Urya nk'igiki se? Ni ibiki urya? Ngira inama nawe. Njye ntunzwe n'ibishyimbo gusa. Niko kurya neza. Cyane. Ubwo nk'iyo wariye neza uba wariye nkangahe amafaranga? Njye ndenza desa se. Iyo wariye neza. Cyane, mbwo desa baraye. Icupa niryo ryinshi. Icupa nako kumurebaho. Cyane, ntabwo ndi umurokore njyewe. None se noneho yo wariye nabi uba wariye nkangahe? Iyo nariye nabi ku munsi ni 1000. Iyo wariye nabi neza ni desa. Kurya nabi ni 1000. Kuki iyo ari neza aribwo amafaranga aba makeya, byaba nabi akaba menshi? Biba byagenze ute? Impamvu ni uko ibishyimbo ari byo nkunda mu buzima bwanjye. Iyo ndiye ubwo bunyama ntabwo mba ndiye neza. Kandi n'akanyamurebaho. Nta kibazo ndakarya. Okay, yes, urakoze cyane. So nifuje kuganira nawe rero. Nta kibazo. Okay, bambwiye ngo uri umuntu w'umuhanga uzi ibintu byinshi cyane, rero ndagira ngo ubisharinge ku bakurikiye Seka TV. Ko bakubwiye ko ari byinshi se, ibyo wakunze ni ibihe muri byose? Nakunze muri byose n'ukuntu watwakiriye tukaba turi kuvugana. Nta kibazo rero, nyine kuvugana n'umuntu nabyo mu bwinshi bibamo. Okay, urakoze cyane. Noneho nkagira ngo nkubaze n'ibindi bibazo ubundi tubone ubukomeza. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: umwana aramutse ari umwana akavuka ku itariki ya 1 z'ukwa mbere, ubwo yaba amaze igihe kingana iki mu nda mbere y'uko avuka? Ya 1 y'ukwa mbere, impamvu avuka ku itariki ya 1 y'ukwa mbere, umwana intanga ye yarinjiye n'ubundi ku itariki ya 1 y'ukwa mbere. Dena akahita avuka ku itariki bamutereye ya 1 z'ukwa mbere. Ubwo aba yaravutse nanone, ubwo intanga ye iba yarinjiye ku itariki n'ubundi ya 1 y'ukwa mbere. Niba bamuteye intanga ku itariki ya 1 y'ukwa gatanu, agomba kuvuka n'ubundi ku itariki ya 1 y'ukwa gatanu. Nuko nguko bimeze. Okay, urakoze cyane. Noneho ikindi kibazo kiragira kiti: Imana iba hehe? Imana iba muri twe. Iba muri twe hehe? Mu isi no mu ijuru hose irahakorera. Mu ijuru ni? Mu ijuru raho tutazi, ariko turahumva ko ari mu ijuru. Okay, urakoze cyane. Ikindi kibazo nagira ngo nkubaze, ndagira ngo nkubaze itandukaniro riri hagati ya coronavirus, urayizi? Coronavirus ndayizi. None icyo bita COVID urayizi? COVID ndumva ntayumva. Ntabwo ujya uyumva bayivuga COVID-19? Ntabwo ndahura nayo ngewe. Corona se? Corona yo nahuye nayo. Okay, nari ngiye kukubaza ibijyanye no kuri corona no kuri COVID, none ndumva utabizi. COVID isobanurira nyine yari. Ahubwo kuko nari ngiye kukubaza, ubwo ikibazo misenyi simbuka. Hari ikibazo? Nta kibazo. Okay, mu busanzwe ukora iki? Ndi mucoma. Akanyama hafi aho ngaho, akaboga. Ikibazo. Ko tatwakiriye buduha akanyama turya. Kuko nta komande mwigeze mutanga. Nzi kuri butwakire nk'abashyitsi. Abashyitsi ni mu rugo, hano ni mu kazi. Okay, ubwo mise nifuza kuzagusura tukarya neza. Ubwo twarya ngahe turiye neza nagusuye? Ni karibu sana. Ubwo twarya nkangahe nyine twariye neza? Twariye neza. Tuzaba turi bangahe? Njyewe na kameramani nawe. Tuzarya nk'10 wenda. Okay, urakoze cyane, nzabipanga ubundi nkubwire. None banambwiye ngo uri umuhanzi. Iby'ubuhanzi bimeze bite? Ngurusha ngo Kinyusi Melody kuririmba nibyo? Barabeshya, barabeshya. Oya wibeshya, oya oya oya, ubwo ririmba. Oya, barabeshya. Gute se babeshya? Barabeshya. Ababikubwiye nibo bahanzi. Oya, nta muntu wabimbwiye, njye nuko naje mbizi. Ah, barabeshya. Ubwo ntabwo ushaka kuririmbira abantu badukurikiye? Iki? Ntabwo ushaka kuririmbira abadukurikiye? Nta ndirimbo nzi. Ngaririmba akaririmbo gatoya ka Bruce Melody twumve. Yo. Yo. Ntako nzi. Cyangwa haje abantu barenze bandi bari barugize isoni. Oya ririmba. Akantu kajya gashimisha abantu ka bariya ni akantu kaba mu kanwa kanjye k'agakoryo ka yuyuyu yuyuyuyu yuyuyuyu, ako gusa. Okay, urakoze cyane. Nta kandi kantu waririmba? Ntako. Okay, urakoze cyane rero. Ako niko kambamo. Gasubiremo twumve. Twagiye, ririmba ku kantu. Yuyuyuyu yuyuyuyu yuyuyuyu. Okay, urakoze cyane. Murabyumva rero, umusaza kabisa kuririmba ngarebaho nk'uko mubyumva arabaririmba ngo yu yu yu. Okay. Njye sinanabisubiramo. Yes, ibisanzwe yari Samuresi kuri kamera za Seka TV Online. Reka nkomeze mubaze ibindi ushaka, ikindi kintu wavuga. Icyo navuga ku byerekanye n'iki? Ku bijyanye n'imibereho muri kino gihe cya COVID-19 na mbere yaho bimeze bite? Ariko mwese murabizi ko imibereho ari mibi, nta mibereho myiza dufite. Nubwo mubwira ngo ni kotsa, ntago bandigize isaba bacanye imbabura kare. Ni ukugira ngo umuntu abone aderese gusa, nta kazi kakiriho. Ubwo uri itandukaniro ry'ahashize mbere ya corona n'ubu ni irihe? Ese cyagiye ko umuntu ataburaga igihumbi cyo kurya, ariko ubu ngubu ashobora kumara iminsi ibiri nta kintu arabona, kandi yitwa ngo ari mu kazi. Birashoboka se ariko ukarya, ubayeho gute? Oya, kurya ndarya no kuryama ndaryama nta kibazo. Okay, nibyo nashakaga kumenya. So urakoze cyane rero kwemera ko tuganira. Urakoze cyane. Yego, namwe murakoze. Nifuje kuzongera kuza kuganira nawe umunsi umwe. Hari ikibazo? Nta kibazo. Okay, yes, murakoze cyane. Njye ndi Samuresi nk'uko murambibabwira, kora subscribe kuri channel yacu Seka TV Online, ubundi ubashe kujya ukurikirana amakuru. Seriye, niba utarakora subscribe please yikore, utugire inama, inyunganizi, ibitekerezo, ibyo nta kibazo. Ya, ubundi dukomeje dutwike. So rero Mucoma, ndashaka kukuremera. Nkuremere? Ndemera rwose. Urifuza ko nkuremera? Ndifuza ko ndemera. Rero kugira ngo nkuremere, ndashaka kugira ngo uvuge, ubwire abadukurikiye bakore subscribe kuri Seka TV nk'uko mbivuze. Nifuze icyo ugomba kundemera? Oya, mbwira abadukurikiye bakore subscribe kuri Seka TV. Bayikore cyane rwose. Inyi nyine. Byo kugira ngo nanjye ubuzima bwanjye bukomeze nyine. Ntimushaka kundemera se? Yego nyine, vuga bakore vuga ati ngo mukore subscribe kuri Seka TV. Icyo cyongereza se ndakishobora? Ko ntigeze niga njyewe. Subscribe. Ngo subscribe. Oya, subscribe. Subscribe. Oya, subscribe. Subscribe. Alabi, oh my God. Ubu birakunaniye. Byananiye. Subscribe. Byananiye. Okay, biramunaniye gusa yaragerageje. Ubwo ariko mumuremere. Yes, mumuremere mukore subscribe, ubundi dukomeze dutwike mukurikira Seka TV. Nimukomeza gukora subscribe niko kumuremera. Murakoze cyane. Ngababwire ngo murakoze kundemera mukora subscribe. Murakoze kundemera. Ibindi sinshoboye kubivuga. Sawa. Sawa, ciao.